Watching women TV, this is it. Ya umukobwa ya umuhungu ntiyatinyuka ashyira impano ye ahagaragara. Damu waba uri umudamu waba uri umukobwa, ikigora kigora umuntu ni ukwitinyuka ndetse no kumva yuko akazi kose ushobora kukajyamo. Nshuti bakunzi ba Women TV, rero mbanje kubasuza mukaba muri kumwe na Mimi Fabiola. Aka kanya rero turi kumwe n'umuhanzi agiye gutangira twibwira ndetse atubwira n'ibihangano bye. Nitwa Jeneza Karine, ndi umuhanzikazi, mazina nkoresha mu buhanzi ni Rini. Karine, rero ese watubwira, uri muri ba abakobwa bake mu gihugu bafite impano yo kuririmba, ese wowe kuririmba byaba byaratangiye bite? Ni impano nagize nyiri umwana, kuva kera nakuze numva nkunda kuririmba, nkareba abahanzi, nkareba amateleviziyo, nyine nkumva ni ikintu kindimo ngomba gukora, nanjye nuko nitinyutse ndaririmba. Aha, iri ni uyu munsi se afite indirimbo zingahe, afite indirimbo, ese ni ubuhe, ni gute waba waratangiye kuvuga ngo reka nitinyuke mfite impano reka ndirimbe? Ese Karine, ni wowe wiyandikira? Ya, ni njye wiyandikira, mfite indirimbo eshatu. Mfite iya mbere natangiyeho ni Ntuzansige, nkurikizaho Damor, nkurikizaho Tinyuka. Reka duhere rero nko ku ndirimbo ya mbere watangiriyeho Ntuzansige. Wicara wandika Ntuzansige, ni nk'iyihe mesaje washakaga guha abantu? So Ntuzansige ni nagiye kuyandika ndebeye ku buzima tubamo bwa buri munsi. Ni indirimbo y'urukundo irimo amagambo y'urukundo, narebye rero ukuntu hari ukuntu umutipe aba akundana n'umukobwa, so nyine akumva ko atagomba kumusiga, akaba rero naririmbye ari nk'uko nawe ndi kubwira umuhungu umubwira Ntuzansige, nifuza ko twaba turi twahorana igihe cyose. Serene Dio. Ngira ngo rero uragira uti ni Serene Dio. Ese mu Rwanda ni nk'iki wabwira abakobwa? Hari abakobwa benshi bashobora kuba bafite impano, cyangwa se hari abakobwa, hari abadamu bafite impano nk'iyawe ariko nabo bakitinya, ni iki wababwira? Ikintu nabwira umuntu ufite impano wese ahari, ntagire gutinyuka muri we, kuko nimba impano uyifite ntabwo wayipfundikira. Nta mpamvu yo kugira ugume witinyuye, hisha atinyuka ushyire ahagaragara. Hari benshi bakeneye kumva ya mesaje yawe kandi zabubaka, icyo gihe nuyisoroka ishyira hanze. So rero ikintu nabwira umuntu ari wese ufite impano, yaba umukobwa yaba umuhungu, ntiyatinyuka ashyira impano ye ahagaragara. Aha, ngira ngo rero hano turi kuri Women TV, ese niki wabwira nk'abakunzi bawe hano kuri Women TV? Icyo nababwira, ndabakunda, ni abantu ba mbese aho ngeze ndabihamya neza ko n'abakunzi banjye, n'abantu bankurikirana buri munsi, n'abantu bamfasha bagiraho bankura sharing, kubakorera sharing niko nguma kubaka izina, niko abantu baguma kumenya. Kindi nababwira, najya mbabwira abantu bansanga kuri Instagram nkoresha Lini Official, kuri Facebook nkoresha Uwaje Neza Lini, kuri YouTube nkoresha Uwaje Neza Lini. So mukore subscribe, mukore sharing, liking, mura mukoze cyane, ndabakunda. Reka rero Rini tugushimire cyane kubwo kuba waje kuba watumenyeshaho ibihangano byawe bigeze, kubwo kuba wamenyesha abakunzi bawe naho bagusanga, tukubwira ngo nk'umukobwa witinyutse komeza nyine, ukomeze ukuze impano yawe, ukomeze utinyure n'abandi, ukomereze aho, kandi reka tukubwire ngo kuraje. Urakoze cyane. Murakoze namwe. Ngira ngo rero nk'uko mubyimviye bakunzi ba Women TV, nababwira ngo namwe mugifite impano no kwitinyuka kwigirira icyizere, Women TV irahabaye ngo ibashe kuzamura impano zanyu, abakobwa ndetse n'abadamu mwitinyuke, kuko twabonye ko mushoboye byinshi kandi bitandukanye. Reka rero tuzasubire naho ubutaha twari turi kumwe na Mimi Fabi. Women TV, our image is the future. Like and share on Women TV.